Akenshi umuntu ufite ikibazo cyo kutabona aba ari umuhanga mu bintu binyuranye. Uyu muntu iyo yitaweho neza agahabwa ubufasha bwose bishoboka birangira agaragaje impano nyinshi zimwishema. Uko byagiye bigaragara, iyo umuntu afite ikibazo cyo kutabona muri bo aba yifitemo ubushobozi burenze ubw'umuntu usanzwe. Yakurikiranwe neza agahabwa ubufasha bwose bushoboka birangira akoze ibisa nk'ibitangaza. Kariyeri yose agiyemo ayikora neza kurenza umuntu usanzwe. Fata urugero, nimba warigeze kubona aho umwarimu ufite ikibazo cyo kutabona, urebe ubuhanga aba afite, ubushobozi aba yifitemo. Aba bantu bafite ikibazo cyo kutabona ibintu byinshi babyumva mu buryo bw'umuziki. Amajwi yinjiye mu matwi ye yose aragenda agakora ibisa nk'injyana bikagenda bikagera mu bwonko, ibintu byose akabyumva mu buryo bw'umuziki. Ni ukuvuga, iyo amenyereshwa ibikoresho by'umuziki, noneho aba ari umuhanga muri byo kurenzaho. Uyu muntu nakubwiye ko ahawe ubufasha bwose bushoboka birangira avuyemo umuhanga utangaje. Iyo akiri umwana akagenda akura amenyerezwa ibikoresho by'umuziki, noneho ngaho biba byabaye ibindi bintu. Akura azi gucuranga, kuririmba, kwandika no gukora ibindi bintu byiza byose bifite aho bihuriye n'umuziki. Bigenze bite kugira ngo umuntu utabona yigire mu bushobozi nk'ubu ngubu? Hari imitsi imwe n'imwe iba mu maso irangaza umuntu bigatuma adatekereza neza. Ariko uyu muntu bitewe n'uko amaso yaba atareba, iyo mitsi iba ikora neza ihuye n'ubwonko. Ubwonko bwe butekereza neza ku gihe, kandi nk'uko nabikubwiye ibintu byinshi biza bimeze nk'umuziki muri we. Aba atekereza neza, yumva neza, kandi n'ijambo avuze riba ririmo ubwenge kurenza iry'umuntu usanzwe. Nabikubwiye, amenyereshwa ibikoresho by'umuziki akabihabwa ku gihe ndetse agahabwa ubufasha, birangira avuyemo umunyamuziki mwiza. Aba azi gucuranga, kuririmba ndetse no kwandika indirimbo. Ni ukuvuga, iyo umuntu abana n'ikibazo cyo kutabona, muri we aba afite ubushobozi bwinshi cyane burenze ubwo uri gutekereza. Iyo abaye umuganga abikora neza, iyo abaye umwarimu aba ari umwarimu w'umuhanga wigisha neza, iyo abaye umutekinisiye aho biba byabaye ibindi bindi. Icyo gihe kinagiye gukora gikora neza kurenza umuntu usanzwe. Abantu bifitemo ikibazo cyo kutabona baba ari abahanga mu bintu bitandukanye, baba bifitemo ubushobozi burenze ubwo uri gutekereza wowe ubwawe. Reka dufate kutabona tubihuze n'umuziki turebe icyo biri butange. Ni kuri Big Day TV. Nkuko nabikubwiye, umuntu utabona aba ari umuhanga mu bintu by'umuziki ku rwego rwo hejuru. Uyu muntu iyo yitaweho neza agahabwa ibikoresho by'umuziki akabyegerezwa mu buzima bwe bwa buri munsi, birangira avuyemo umuhanga utangaje. Uyu muntu amenya gukoresha neza ibikoresho by'umuziki, gitari, senta n'ibindi byinshi. Iki gihe amenya kwandika neza ibintu bifite injyana, kuko amatwi y'ibintu byose abyumva mu buryo bw'umuziki. Iyo afashwe neza agahabwa ubufasha bwose bushoboka, birangira akoze ibisa nk'ibitangaza. Umuntu ufite ikibazo cyo kutabona akajya muri kariyeri y'umuziki, jya umenya ko iyo kariyeri izamuhira kandi akayikora neza, kuko amatwi yaba bimufashamo, ubwonko bwe noneho bukamufasha gutekereza neza no kwandika ibintu bigezweho. Umuntu ufite ikibazo cyo kutabona aba ari umuhanga mu bintu bijyanye n'umuziki ku rwego rutigeze rubaho, icyo gishyira mu mutwe kandi ukimenye. Ntabwo turi gutinda, tugiye kuvuga ku munyarwanda ufite ikibazo cyo kutabona ariko niwe muhanga mu bahanga dufite hano mu Rwanda mu bintu by'umuziki. Niyo Kwizerwa Bosco, amenyekanye nka NIYO Bosco, n'umunyarwanda wavukiye I Kigali mu mwaka w'ibihumbi bibiri, hari ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatanu. NIYO Bosco akunda akunda umuziki, kwandika indirimbo ndetse no gukoresha ibikoresho by'umuziki. Akiri umwana yakomeje kugenda abyimenyereza kugeza akuze. NIYO Bosco ku myaka 12 yaje guhura n'ikibazo cyo kurwara malariya iramuzahaza cyane, birangira abuze kureba kwe. Ni ukuvuga, yakuze areba, ageze ku myaka 12 abura kureba kwe, nibwo yatangiye kutareba kugeza na n'ubu. Ubu ngubu ntareba habe na gato, amaso ye yahise yifunga burundu. Kuva icyo gihe yahise agira inspiration yo hejuru, none ibintu by'umuziki abyinjiramo abyinjiyemo. Dore ko yatangiye kwandika indirimbo nziza, amenya none gukoresha gitari ku rwego rwo hejuru. Ubu ngubu ni umwe mu banyamuziki beza dufite mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. NIYO Bosco urebye neza, kariyeri ye yatangiye mu mwaka w'ibihumbi 2020, dore ko ari nabwo yashyize indirimbo ye hanze. Nubwo ubwo aribwo kariyeri ye yatangiye, ariko mbere yaho gato yari yatangiye kugenda akora imiziki itandukanye. Muri rusange ni umuhanga mu bintu bijyanye n'umuziki, yaba gucuranga, kwandika indirimbo ndetse no gukoresha ibikoresho by'umuziki. Ubwo yatangiraga kariyeri ye mu mwaka w'ibihumbi 2020, yatangiye akora indirimbo zakunzwe n'abatari bakeya, dore ko zifite na views nyinshi ku rubuga rwa YouTube. Ubigenze ute, ibanga n'izindi yagiye akora nyuma yaho?
Zindirimbo zakunzwe n'abatari bake yabitewe n'ubuhanga n'uburu yaziririmbanye. Muri make niyo Bosco ari mu bahanzi dufite mu Rwanda b'abahanga mu bintu bijyanye no kwandika indirimbo. Dore ko itsinda rya Visite na Dorcas indirimbo nyinshi bakoze zigahitinga zikagira amaviyuze n'amaviyuze ari we wazibandikiye. Ubu mu minsi yashize numvise ko niyo Bosco yatandukanye na MIE Empire. Ni management yamufashaga mu bintu bijyanye n'umuziki. Niyo Bosco ubu ngubu yavuze ko agiye gusubira mu muziki mu buryo buri professionnel. Nyuma yo gukora indirimbo zigakundwa cyane Peer Pressure, Ibanga Bigenze Ute, Buriyana n'izindi nyinshi, ubu ngubu agiye gusubira mu muziki abikora mu buryo buri professional. Abikora mu buryo bwe kandi mu buryo akunze. Niyo Bosco kuba ufite ikibazo cyo kutabona nicyo kintu cya mbere kimutera motivation none agakora ibintu birenze. Kwandika indirimbo ni umuhanga nk'uko nabikubwiye. Gucuranga gitari ho n'ibindi bindi. Muri make ari mu bantu bagayidinze umuziki wacu hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Abenshi bari kubaza ngo niyo Bosco yabonye indi management cyashya. Iyo ugiye kuri platform zinyuranye yaba Instagram, Facebook ndetse n'izindi ubona ko nta kintu aratangaza. Ariko bitari kera yavuze ko agiye gusubira mu muziki none akazana ubundi buhanga bunyuranye agakora nk'uburyo yatangiye akoramo. Indirimbo yahereyeho nk'uko nazikubwiye Ibanga Bigenze Ute n'izindi yagiye azikora mu buryo butangaje umuntu atatekerezaga. Dore ko izindi ndirimbo zakunzwe n'abatari bakeya ku rwego rutigeze rubaho. Nakubwiraga niyo Bosco uri mu bayoboye mu muziki wacu mu Rwanda. Uyu musore ukiri muto yadore ko afite imyaka 22 yonyine agiye gusubira mu muziki awukore mu buryo buri professional. Awukore mu buryo bwe. Dore ko atakibarizwa muri management ya MIE Empire. Kuri Big Data.